kandi twarabyiteguye mu buryo buhagije twakoze ama repetition kandi ndizera ko biri bugende neza haraza kuba indirimbo zidasanzwe kandi n'umunezero udasanzwe kuko ni indirimbo z'umuntu w'umunyamasengesho dukunze cyane abantu bitabiriye igitaramo ku bwinshi n'ubu abantu bakomeje kuza ndizera ko ibintu biza kugenda neza kabisa imana iri kumwe natwe igitaramo cyagenze neza igitaramo cyitabiriwe n'abantu benshi ndibaza ko abantu bamaze iminsi bakorera konseri hano Prosperi yabaye umuntu wa mbere witabiriwe n'abantu benshi. Cyari igitaramo cyiza cyane. Nicyo gitaramo cya mbere cyo muri Kenya mbayemo konseri yabaye organize muri ubu buryo. Yitabiriwe n'abantu benshi cyane. Mama Liliane tuguhaye ikaze kuri Umoja Wetu TV aho turi hano hagiye kubera igitaramo cha Prosper Inkomezi ni kimwe mu bitaramo uri buze ku performingamo abantu benshi bakwiteze batari baherutse kubona kuri stage performing imbere y'imbaga y'abantu bangana gutya amakuri y'iminsi twanze tukuramutse ni meza murakoze cyane urumwe mu bantu batumiye muri kino gitaramo ndetse bafite gu performing n'abantu benshi bakwiteze hano hanze kureba performance zawe Urumwe mu bahanzi b'inararibonye bamaze imyaka myinshi cyane bakora. Kino gitaramo abantu bakitegemye iki cyane cyane. Mu byukuri hari twarabisengeye kandi twarabyiteguye mu buryo buhagije twakoze ama repetition kandi ndizera ko biri bugende neza ndizera ko abantu bari bugubwe neza kandi bakakira ubutumwa bwiza buvuye ku mitima yacu. Cyane cyane wenda nk'abantu biteze performance yawe wenda tuve ku gitaramo ariko noneho tujye kuri performance yawe. Urumwe mu bahanzi abantu benshi bakunda cyane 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 ni kubiki abantu cyane cyane. Mu byukuri nta kidasanzwe ni ubutumwa mu ndirimbo nk'uko nsanzwe mbikora narabisengeye nk'uko nsanzwe mbisengera bo bategereze gusa icyo Imana ishiramo n'icyo ndi bubahereze. Tugushimira cyane Mama Liliane ufite iminota mike reka tukurekure kugira ngo witabire igitaramo. Yego. Twizera ko biri buze kugenda neza nkuko byapanze. Murakoze cyane. Turagushimiye. Musuke numwe mu bahanzi cyangwa se mu baririmbyi cyangwa mu baramyi dusanze baje kushigikira umuhanzi mugenzi we Prosper Inkomezi. Navuga ko ari bimwe mu byamamare bije kwitabira kino gitaramo. Musuke wenda kino gitaramo urakibona gute? Ni cyiza cyane urabibona nawe bimeze neza cyane. Wenda ni nk'ibitaramo bihinga bimaze ko hano muri Nairobi ku buryo byitabiriwe bigeze ahangaha. Ndatekereza ko iki nacyo kiri mu bitaramo maze kubona bisa bifite abantu benshi kandi byitabiriwe cyane. Ubona abantu bishimiye cyane. Twitega iki cyane cyane muri kino gitaramo? Haraza kuba indirimbo zidasanzwe kandi n'umunezero udasanzwe kuko ni indirimbo z'umuntu w'umunyamasengesho dukunze cyane umukozi w'Imana. Ese musuruke wenda wasanzwe bano mu gihugu cya Kenya wenda no gukora ivuga butumwa handi hatandukanye. Niki kibura kugira ngo abahanzi bo muri Kenya noneho namwe mutegure ibitaramo nk'ibi ngibi bibashe kwitabirwa gutya. Urakoze cyane ndumva ko bivanye nuko nje nzumva hakibura gusa n'abantu batabitegura kuko nubundi hano babiteguriye abangaba twaje gushigikira babiteguriye hano kandi arabo mu kindi gihugu kandi nababyitabiriye nabo nababyitabiriye nabahano kandi batwebwe tugushimira cyane tugushimira cyane ku kanyu duhe kugira ngo tuganire twizera ko bibuze kugenda neza nkuko byagenze bose biragenda neza murakoze ya abantu bitabiriye igitaramo ku bwinshi n'ubu abantu bakomeje kuza ndizera ko ibintu biza kugenda neza kabisa imana iri kumwe natwe wenda abantu batazagikurikirana batabashe kugera hano wenda bo hari ubundi buryo mwabateguriye bashaka kugikurikirana cyangwa wenda bazabireba byararangiye habari impamvu wenda yabiteye yindi cyangwa nuko ni live recording byanze bikunze ubwo bazabikurikira ariko nizera ko abari hafi nkuko nange ubyitegereza hano turi buze kwereka mu video babashe kuhagera abari hafi bo barabikurikirana baraza bishura amatike ariko abadahari wenda bizaba nyuma tugushimira cyane kuba tubanye muri kino kiganiro no kusobanurira abantu wenda byinshi kubijyanye n'iki gitaramo sawa murakoze mu bastari bitabiriye igitaramo cya Prosper Inkomezi harimo n'umukinnyi w'amafilme Nyakinchasa amakuri y'iminsi Nyakinchasa uri mu byamamare byitabiriye kino gitaramo cya Prosper Inkomezi wakibonye gute muri make igitaramo cyagenze neza igitaramo cyitabiriwe n'abantu benshi ndibaza ko abantu bamaze iminsi bakorera konseri hano Prosper yabaye umuntu wa mbere witabiriwe n'abantu benshi kandi
abantu bishuye neza cyane. Akora bura nk'iki wenda nk'abantu mu kina filme baririmba bahuriye muri entertainment namwe ngo mutegure ibintu nk'ibi ngiye. Twe turi kubitegura ngira ngo mugiye mureba amasitati y'abantu tunamenyesha abantu ko Zubi Comedy bafite igitaramo hano muri Kenya mu kwezi kwa gatandatu. Ndavuga cyane cyane abantu b'i Nairobi. Musanzwe mutuye muri Kenya murazwi mukorera hano abantu barabakunda ariko nta kintu mutegura ngo abantu babashe kubikurikirana. Tuzabibagezaho vuba cyane. Ngira wenda nk'ijambo ugenera abafana bawe kuri uyu mugoroba. Abafana banje nongeye kubasuhuza ndabakunda nubwo ntabazi comments zanyu ndazikurikirana buri munsi. Abo nzi abo ntazi mumbwire ko munkunda nanjye ndabakunda. Murakoze cyane mubwire ibihe byiza amahoro masa. Tugushimira cyane Nyakinshasa kuba tubanye muri ikiganiro. Santi murakoze. Utangire? Yeah, ntakibazo. Nizere kuri kunyumva neza. Umuhanzi Adonis Mucyo tukaba turi kumwe hano kuri Umoja Wetu TV aho turangije igitaramo cy'umuhanzi Prosper Inkomezi ni umwe mu bahanzi bari bafite performance ya zihambaye. Ndagira ngo tuganire mu magambo make atubwire experience ashobora kuba yakuyemo. Mucyo Adonis kino gitaramo kibonye gute? Cyari igitaramo cyiza cyane. Nicyo gitaramo cya mbere cyo muri Kenya mbayemo concert yabaye organize muri ubu buryo. Yitabiriwe n'abantu benshi cyane. Twari dusanzwe tuzi amakuru bavugaga ko abantu badakunda kwitabira amakonsert muri Kenya ariko nukuri ndibwira ko uyu munsi abantu ba Nairobi bageze neza ngo twagerageje kubatumira tubabwira tuti muzaze gushyigikira umuvandimwe bakaba baje bahiguye agahigo kabisa. Ariko se Adonis ubona ari nk'iki kikibura kugira ngo abahanzi b'i Nairobi nabo bato batangire gutegura konsert nk'izi ngizi kandi zitabirwa? Ikibura ni n'ugukanguka harabura. Baracyari mu kwenda mu kudashira amanga mu kubiharira abandi bumva ko ari z'abantu banini cyangwa se amazina manini cyangwa se amazina amenyerewe. Icyo nicyo numva kibuze gusa ko hano hari impano nyinshi ari abasore n'abakobwa bazi kuririmba neza. Urebye aba bamizike benshi ni abahano, urebye aba bantu barinze backup ni abahano, ariko wakubaza ikibura kugira ngo babe bakora amakonseri ntacyo wabona juste ni kwa kutigirira icyizere wenda cyangwa ko bataratangira kubitekereza. Ariko ndibwira ko iki ngiki kigiye kwigisha abantu benshi ba hano kugira ngo nabo bategure ikindi kintu ibindi bitaramo byinshi bitandukanye. Reka noneho tugaruke ku muziki wawe Adonis, uri umwe mu bahanzi bakunzwe banasohoye indirimbo y'umucyo irakundwa mu minsi ishize ariko bakubonye hano performance ikomeye cyane ndetse wari umwe mu bahanzi bafite abafana benshi. Ni iki noneho abafana bagomba kukwitegaho muri iyi minsi? Mugaro wa undati bizimana. So ko muzike burya iragoye abakunzi b'umuziki cyangwa se abakunzi b'umuntu iyo ari umuhanzi baba bumva ko buri gihe yakomeza asohora indirimbo akomeza kugira, ariko bisaba gutegura, bisaba ibintu byinshi. So ariko nibitegure ko minsi iri imbere dushobora kubategurira igitaramo cyangwa se ibitaramo byenda kumera nk'ibi ngibi hamwe n'abandi baririmbyi benshi bahani iwacu Nairobi. Tugushimira cyane Mucyo Adonis, tunizera ko minsi iri imbere tuzahora wongeye gushyira izi ndirimbo hanze kuko nkeka ko abazikumbuye ni benshi. Ni ukuri hamwe n'Imana tuzareba icyo twakora. Turabashimiye cyane kubana natwe. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha namwe.